Wakati sasa tulirudi Baraka and twageze kuri uyo mubembe, mbona bene wacu baraje, baraza kugurisha amata, abagore, abagabo. Abamwe baciye hariya hafi mu rugo, ngaza mbabaza se, ngaza ngura amata. Nakundaga kugura amata cyane. Amare barambaza se ko usa na Anastasia cyane, nanjye nama mbatuka, ndabagira sindi Umunyamurenge, kandi twaratinyaga bya bintu Ababembe bari batushize mu mutwe, bakaba batubwira ko Abanyamurenge nibo bicanyi. No tukama tukura n'ibiriya bintu mu mutwe, tukama tutinya kubwira abantu ko turi Abanyamurenge. Kandi Umunyamurenge wese njye nabonaga nguba mujinya kabisa, ngaza mbona ko nibo bicanyi, tukama tubanga Abanyamurenge. Tumare namaze ibaraka amezi 6, nari naje inda ya kabiri, mbona amateso yabaye menshi kubera uyu mugabo yari afite abagore batandatu. Yari afite abagore batandatu, njyewe ni uwa karindwi, kandi aba bagore bose bari babyaye abana b'abakobwa gusa, njye nari nabyaye umuhungu. Amare mbona amateso yabaye menshi, bakaza bantuka dore Inyarwanda, Inyarwanda, bakaza bambwira ko wagiye iwanyu ukajya kuzana inka, ukajya kuzana amata iwanyu, bakama bantuka kabisa. Mbyara ako kana kanje k'akahungu nari nabyaye, kubera warabyaye abakobwa gusa, bama bafata umwana wanjye bakamvunja mbavu. Yari akiri mutoya icyo gihe, narabakurikize vuba cyane, bama bakomereza umwana wanjye, ndamujyana ku bitaro, mbona nanjye bashobora no kunyicira hariya. Nona uyo mugabo yamangira ko nuvuga ko uri Umunyamurenge hano turakwica, byaba birangira hano na bene wanyu ntabwo hawatakupata tena. Mimi nikasikia uoga, nikasikia uoga kabisa ya kuongea kusema kama mimi ni Munyamurenge. Umunsi umwe mbona ibibazo byabaye byinshi, mbona abandi bagore bari baje gufata akabido kabo k'amata, ndababaza se muzi kwa mugabo bita Zabuloni, papa mkubwa yari yasigaye iwacu? Bama bangira ko arahari. Arangira se ko twarakubwiye ko urasa nabo, ko waranze ko ntabwo uri Umunyamurenge? Nama mbagira ko ndi Umubembe. None ndabagira ko barangira arahari, ariko nta bandi bahari, ni wenyine ari aho ngaho gusa. Ndabagira nta kibazo. Undi munsi narabyutse mu gitondo cya kare, uyu mugabo arangira ko nituzongera kubona Abanyamurenge hano bageze hano mu rugo, ni wowe tuzotangira aho ngaho kukwica. Kandi nawe bazi ko ni abariya ba Mayimayi, namantinya kabisa. None amare nama nzamuka iwacu, narazamutse iwacu mu Bibogobogo, ya nzira twaciyemo icyo gihe 96, inzira twaciyemo. Kandi uzi ko ikintu wabonye ukiri umwana ntabwo ushobora kwibagirwa. Mare ndazamuka gahoro, nari ku inda ya kabiri, ndazamuka nageze ahantu bishe papa, nama numva amababaro cyane kabisa. Nama nicara ahantu twari twatambutse mu ruzi, maze kwambuka nama nibuka ahantu bishe papa. Abandi bagore bari bavuye ku isoko, bari bavuye iri Baraka, barasanga mu nzira, barambaza se ugiye hehe? Nama mbasubiza mu Kibembe, ndababwira ntabwo ndi mwene wanyu. Kandi kuriya nabonye Abanyamurenge mu nzira, nama ntinya kabisa, ndavuga reka ngereyo nihakikishe kama papa ako, papa mkubwa mwenye alikuwa amebakia. Nama nzamuka nageze iwacu saa 10, nageze iwacu saa 1 nijoro, nsanga bari mu isoko. Yari umunsi wa kane, nsanga abagore bari mu isoko. Bapfe kumbona gutya, bamwe baramenya, baravuga se uyu ni Nyamunezero? Nama mbagira sindi Nyamunezero, njyewe naje kubasura gusa, njyewe nitwa Kashimbi. Bama bavuga: "Oyaye, ntabwo uri umubembe, reka kutubesha." Amarenda amazu yose ukuntu yari yarasenyutse, yari amazu yose yarasenyutse. Nama nibagirwa mu rugo, ariko mbona wundi mugore arangira: "Tugende nkwereke iwanyu." Nasanze mu matongo gusa. Bamare baranjyana. Bageze mu rugo saa 1:30. Kera papa mukuru bari bamaze kumbwira amakuru. Mbona mugore we yaraje, baraza bashe kungera hafi, numva kariya kantu kandi karaza ko kutubwira ko na bicanyi. Mbonye abantu benshi kabisa babaze bagira amakuru ko hari umukobwa wacu yagarutse, ariko mfe kureba ko abantu bose buzuye mu rugo hariya kwa papa, nama nceceka, ntinya no kubagira amakuru. Barambaza: "Se witwa nde?" Ndanga, ndababwira n'amazina yanjye ntabwo ntiyayibuze. Barangira: "Se uri umukobwa wande?" Nama mbagira ko nzi papa wanje gusa, ariko igihe papa yaraje gutya gusa naramumenye. Papa mukuru icyo gihe yaraje ari kujya kunihagi, nilipita namjua. Wakaniambia karibu kwa nyumba, nikaingia, wakapika, lakini mi uoga bado nilikuwa nayo tu ya kuogopa kuvuga ko Abanyamulenge baranyica kandi nanje. Amare papa aragenda azana inkoko, wakachinja, wakamsongea ugali, nikaogopa hata kukula. Mama mdogo ndabibuka ko yaragiye arazana imboga, barateka n'intoryi, bama bangira ngaho nirye, nama niyanga kabisa, ndabatinya. Bambaza amakuru, habe no kuvuga n'ijambo na rimwe. Amare buke bareba bembe bari bamenye amakuru ko narabatorose. Baba bankurikira, baraza bari kubaza, kubera bahoraga bari kumva ko ndi kuvuga Zabuloni, bama babaza ko Zabuloni ni hehe wamushaka. Bamare barabagira, barabarangira. Mbona baserutse ari kumwe na se, barumuna biwe, barumuna be batandatu bari kumwe n'abandi babembe, barahagera. Icyo gihe bahageze nama ntinya kabisa, barangira: "Nuvuga ijambo na rimwe turama tukwica." Kandi uyu mugabo yahoraga agendaga na pisto iriya muri Tanzania, sinzi yari yayikuye muri ya Tanzania, sinzi yandi yari yayikuye. Mfe kureba gutya ndavuga ko ubuzima bwanjye burarangiye, ariko barangira: "Uceceke, tube turabagira amakuru." Amare baragenda bayicaza abasaza bose na papa mukuru hariya ngaho, bama bamutangira kumbwira amakuru, barababwira ko atari twebwe twazanye umukobwa wanyu, cyangwa twe uzi ukuntu twaramureraga neza iriya Tanzania, ntabwo mwagiye kumubona, ariko iki gihe kubera iki mushaka kutinduka? None barambwira: "Ntabwo dushaka kukwinduka, ariko mutubwire amakuru neza ukuntu byagenze mu iriya muri Tanzania, ukuntu byagenze." Barambaza amakuru, njye nama ntinya kuyavuga. Uwo munsi habe ni kurara mu nzu naratinye, narasohoye matera yanjye, narayisohoye ndyama hanze, kandi hari imbeho nyinshi cyane. Bama bambwira ngende mu nzu, nama ntinya kabisa. Maraho icyumweru kimwe bose, abantu bose bari bageze mu rugo bafite ishyaka ryo kumva ko umuntu yari yagurutse iriya muri Tanzania, kandi bari baje gushaka abana babo iriya Tanzania, barabafungira ku mupaka. None abantu bose bafite kumva ko nageze mu rugo, baravuga ko tugire amakuru, kandi bari bafite ishyaka ryo kumva amakuru y'abana babo basigaye iriya muri Tanzania. Nta mbabesha, ni abana bahari, abantu bose barapfuye. Twama tuguma gutyo. Hashize icyumweru kimwe nama ngaruka, barangira: "None uragaruka gute? Wagumye hano?" Ndabagira: "Nsubiye ibaraka." Kandi twama tubana n'abariya babembe. Igihe nagezeyo icyo gihe, nona icyo gihe nabonye amateso yabaye menshi cyane, amateso yabaye menshi. Barangira ko bama bashyira mu kazu kanjye, barangira njye ni mwicanyi, ahubwo ubwoba iki ni icyo gihe. Barangira: "Babonye ukuntu batuse bariya Abanyamulenge muri Tanzania?" Ndabagira: "Nawe tugiye kukutwikira muri ako kazi twakuhaye." Wa mugabo yamagenda ko abagore biwe mare mbyara mukobwa, mbyara umwana wa kabiri yari yari ibaraka. Amare kamaze ukwezi kumwe bari bamaze kubwirana amakuru abantu bariya mu Rwanda ba papa mdogo bandi. Papa mdogo yitwa Barutabu. Barahamagara, bashaka nimero ka telefoni, barahamagara, twaba tuvugana. Papa mukubwa araza, barambwira: "Akira tike, ubone kuntu bacika abantu, ugende kure." N'icyo gihe narabaturutse ku mwana ukwezi kumwe tugera. Narahagurutse nijoro, mama nsubira mpaka Tanzania. Tanzania nca inzira zo kugenda i Burundi, nsanga bene wacu aho ngaho babagorora, baraza baranyakira, bamare barandangira inzira, baranjyana, bangeza mu Rwanda. Cyo gushika mu Rwanda naho nasanze famille yindi iri hariya, baraza baramvugisha amakuru, nama ntinya kuvuga nangaho ya miti yari iracyahari pe, imiti bari batuhaye, ubwenge wacu wari uhindutse kabisa, twama tutinya, nama ntinya kubagira amakuru. Nsangamo papa mukubwa yiwe, naramubonye, ndamumenya, baraza baramvugisha. Hashize kwezi, hatarashira kwezi kumwe, mbona wa mubembe nawe arankurikiye, ahageza mu Rwanda, araza, papa baramwakira. Icyo gihe nyine yama bagira amakuru kuriya kundi baneraga iriya muri Tanzania, kandi bapfe kumbaza amakuru, njye nama ntinya kubagira kuntu twabayeho nabi muri Tanzania, bariya bakobwa b'Abanyamulenge kuntu bari bafashe nabi. Amare tubaho gutyo, baratuhereza inzu, tubaho. Ariko nyuma gatoya ibintu byose bari bamaye, Abanyamulenge bari batwereye, barazana ibintu byose byo mu rugo, badushakira inzu n'intebe, ibintu byose biri mu rugo. Wa mubembe yama abigurisha byose, yama abesha ko arangira ko nibajya kukubaza uvuge ko ni abajura baje kubitwara. Icyo gihe twabangara kwa musaza wanjye. None tumare abantu bapfe kubona gutyo kuntu ariko nangaho yazamfata nabi tu, bapfe kubibona gutyo, bama bavuga: "Uyu muntu tugiye kumufungisha Ugande, umukobwa wacu yasigare hano." Biragira ukuntu bayicaraga inama, bakaba bavuga byinganye, ndababwira amakuru, ngambwira ko bagiye kukwica. Icyo gihe tugurisha ibintu byose, yama atoroka asubira muri Tanzania. None yari yatorotse n'abana banjye, yari yatorotse nawe uyu mwana wanjye mukuru, asigaye n'ako kandi gatoya. N'icyo gihe nanjye nama mbatoroka, nsubira muri Tanzania, nsanga yaje kure kabisa, nsanga yaje kure ahantu bitaga Arusha. Icyo gihe yari yamaze gushaka uwundi mugore. Ibintu bya muri salon bari batuguriye, ibintu bya muri salon ya makasi ibiki, usanga yarabigurishije, aragenda agura bindi, usanga afite uwundi mugore. None icyo gihe mfe kuhagera, mama bantuka, barambwira ko yamafata simukadi yanjye arayijugunya, arambwira ko warabonye ababyeyi bawe, kandi bari kumbwira ko ngiye kukwa ngiye gutanga inkwano y'iki. None mbaho gutyo, mateso menshi, yanshakira akazu, gendamo, mbamo n'abana banje gutyo, ubuzima buba nabi, akaza agira ko umugore wiwe njye umukozi wiwe. Icyo gihe nabaye umukozi neza neza mu rugo, ngaza mbamesera nijoro, ngagenda mu kazi kanjye yari yanshakiye aho ngaho akarumu. Mbaho gutyo n'abana banje, nta kazi. Undi munsi ngenda gusenga rusengero rwa Gitwaza rwitwaga Zion Temple, rubaga Arusha. Mfe kuhagera, nsangamo abantu bari kuvuga Kinyarwanda. Nicyo gihe nanjye ntangira kubagira amakuru, ndababaza: "Se hano murabizi ururimi muza murumva?" Bama batubwira ko uyu mugabo ni Umunyarwanda. Bagira amakuru, bapfe kumva ko ari papa, ari tate wacu yabaga aha ngaho, yitwaga Gitwaza Jonas. Baragenda barambwira ko wa mukobwa wanjye kera yageze hano. Nicyo gihe papa mdogo na tate nawe araza kundebera aha ngaho, afe kumbona gutya, arambwira: "Se Nyiramwezero, wageze gute hano?" Atangira kumbwira amakuru, ndi kurira, asanga ko ubuzima warahindutse kabisa, arambwira ko nagusize mu Rwanda wari umeze neza, niki cyakuzanye hano? Nico ngindangira kumbwira amakuru ya wa mbembe. Baragenda barasanga ko afite inzu yiwe. Nico gihe bama bantwara n'abana banje, aranjyana mu rugo. Icyo gihe barahamagaye mu Rwanda bose, barababwira ko bampereza tike nsubire mu Rwanda. Nama baransiga ngaho kwa tate. N'icyo gihe nawe uyu mugabo araza yiba abana, kandi yiba abana agiye kubatorosha abajyane kure. Nabo bama babimenya, kubera nawe wa mugabo yari umucamanza. Tate yakoraga muri nani, bamare tubona ko yaraje arabagira ko ngiye kwica uyu mugore kugira ngo ntware wa mwana wanjye w'umuhungu, kubera nta muhungu mfite. N'icyo gihe bama bangira ntoroke nze hano muri Kenya. Icyo gihe nageze hano muri Kenya, mba hano, ubuzima nawe uraba nabi gutyo, ntangira process, mbaho gutyo. Ariko iriya Tanzania narasize abandi bana kabisa, abana benshi b'abakobwa bafite ubuzima bubi, bashatswe nabi. Apana ni gushakwa basi, bariya bameze n'abakozi bo mu rugo, ariko ubuzima bafite iriya ni ubuzima bubi cyane. Njye mbaho gutyo mpaka iki gihe. Murakoze cyane, ni aya ngayo gusa amakuru nshobora kubabwira.